Bite? Ni byiza. Bakwita? Honorine. Honorine. Aha ngaha nkufitiye umukino, urahitamo kuvuga cyangwa gukora? Ndakora. Aka kanya ugiye kumpamagarira mama wawe, umubwire ngo hari umugabo umaze iminsi akwirukankaho, waje gukurura amakuru ye usanga ari umukire ufite n'amaduka aha mu mujyi, kandi hari izindi opportunity ashaka kuguha. Oh my God! Wongere umubwire ngo hari n'undi musore dusanzwe dukundana adafite ubushobozi buri hejuru. Twumve uburyo akubwira. Uri tayari? Okay. Okay, nareba. Tumuhamagare. Hey, y'all, come look at this. Allo? Allo. Ma, wiriwe? Umeze gute se? Izuba ryatumaze. Hari ikintu nashaka kukubwira. Wait for it. Hari umuntu tumaze iminsi duteretana, ariko no arakuze nyine, afite imyaka myinshi. Sugar daddy? Oya, ntabwo ari sugar daddy nyine, gusa arandusha imyaka. None maje kumenya ko ni umukire, afite amafaranga, afite amaduka hano mu mujyi. Reba. Hmm? Hari uwagutumye umukire, wa mukobwa we. None se yaramaje kunyemerera ko ari bumpe iduka ry'imyenda. Ni umusore se, ni umupapa, ni iki? Ni umusore, ariko ari hafi muri 40. It's about to go down. Mbese uri sure ko nta wundi mugore afite? Oya, ngo nta wundi. None se ko yemera ko tunasezerana mu murenge? Gusa se? Ubwo nyine none se urumva afite undi mugore, ntabwo yakwemera ko dusezerana mu murenge. Kubera ubwari wowe. None se mfite undi muhungu dukundana, ni uko nyine wenda adafite amafaranga, ariko nta nyine, ntabwo icyo ngicyo nyikunda nuko gifite amafaranga. None se hari uwagutumye amafaranga? Mwihorere. Oya, simbizi, reka reka, baretse tukaza tugasenga. Bana yanjye, ibyo bintu byanyu se nk'uko uti ndemera ko tubana, kuko ati mu gitondo ujya mu iduka ucuruza, wajyayo? Najya, none se si amafaranga? Ariko abakobwa ninde wababuze? Ariko ikibazo, ntimukumve ibintu ngo mugendere muri 250, mwakagombye kugendera muri 50. Ibintu nta mumaro, ashobora gusanga nta n'ibyo afite.